Shayo fata ijambo. Mwiriwe neza, ndabaramukije mwese. Ntabwo byoroshye, ntibyoroshye, ntibijya byoroha kuvuga, ariko ntituzaceceka, ntabwo tuzaceceka, tuzavuga. Tuzavuga kuko nitwe tuzi ibyabaye. Jidasi, Imana imbabarire inkomere kuko nawe yakomeye, kandi yihangane n'abavuze bose mbere. Ntabwo byoroshye. Ndagira ngo nse nkuramburaho ubuhamyamo gake nanjye, kuko maze iminsi mbuvuga nsa nk'ubucaho. Njyewe Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye mfite imyaka 10. Navukiye ahantu muri Gitarama, kera bahitaga muri Gitarama, komini Masango, ahantu bita ku Buhanda. Ubwo ni ku Buhanda cyangwa ukavuga Gitwe. Gitwe nibwo abantu benshi bahita bahumva, ku Buhanda ahantu bita iwabo wa Majyambere Silas. Twari dutuye ahantu, umuryango wacu wari utuye agasozi, basogukuru, ubyara papa, ba data wacu, mbese umuryango wa sogokuru wose. Sogokuru yitwaga Kayumba. Hanyuma ubwo sogokuru yari atuye ahagana haruguru yacu, dukurikiraho ba data wacu impande, mbese turi umuryango utuye ahantu hamwe. Jyewe urumva nari umwana, twari abana tuvuka turi abana 8, twasigaye turi abana 5, bicamo 3 na mama na papa na ba sogokuru, muryango wose, ba data wacu. Nibuka ko itariki zirindwi papa yari umwarimu, yari yagiye, yazindutse yagiye, hanyuma aragaruka. Amaze kugaruka, ari nayo mpamvu aba bantu bavuga ngo Jenoside ngo yatewe n'uko ngo indege ngo ya Habyarimana yaguye, barabeshya. Ntibakatubeshye, ntibakajye babeshya. Twararebaga nubwo twari abana, ariko imyaka twari dufite twahise dukura ku buryo tubyibuka, tukabyibuka kamwe ku kandi. Data yahise agaruka, tubona arembuje mama, bajya ku ruhande, aramubwira ati ubu karabaye. Tubona ababyeyi babaye nk'aho bagize ubwoba, baravugana, baraduhamagara, baratwegeranya bati n'abari bagiye ntibajye kubahamagara. Hanyuma turababaza se niki kibaye. Papa aratubwira ati turapfuye. Ibaza umubyeyi kugira ngo ahagarare imbere y'abana be, ababwira ati turapfuye. Twe tukibaza se niki kibaye, twumva aravuze ngo perezida yapfuye. Twe nk'abana twibaza se kuba perezida apfuye se biratureba w'iki, twebwe iki tureba niki? Ubwo twahise tubona bahungabanya ababyeyi, tubona nyine ni ibintu bikomeye cyane, bapfa kwegeranya utwenda dushoboka. Papa aravuga ati nta kabuza ubu ngubu ntabwo turi buryame. Mu by'ukuri ababyeyi bakomeje bacungira hafi, ubwo na ba sogokuru baba baraje, umuryango uraterana, batangira kuvuga bati nta kabuza baratwica. Urumva impande n'impande, twari nubwo twe dutuye kuri uwo musozi, ariko impande n'impande twari duturanye nyine n'abari mu bwoko bw'Abahutu. Hanyuma uwo munsi twiriwe tubona umwuka utameze neza, nta mwana watarabutse, nta mubyeyi wagiye, baratubwira bati ntihagire umwana uva ahangaha. N'abari bagiye barabahamagaye. Hanyuma bwakeye mu gitondo induru zatangiye kuvuga. Abantu babaye muri kiriya gihe barabizi, bariya abantu bavuzaga induru bakafata amafirimbi, bafite ibitenge. Ibyo bitenge babihawe uwo munsi perezida yapfuye. Habyarimana yarapfuye, ibyo bitenge birara bitangwa muri iryo joro. None bavuga ngo Jenoside ngo yabaye ngo kubera ko ngo
ngo indege Habyarimana yaguye barangije induru bizabyutse zivuga ubwo data abaratubwiye ati rero nimuze duhungire mu kiliziya bati ngo abakera ngo iyo bahungiraga mu kiliziya kera ngo iyo babaga habaye nyine kwica abatutsi bahungiraga mu kiliziya ariko ubwo hari ibyo nasimbutse kuko hari mushiki wa papa bashiki ba papa babiri umwe yabaga muri Congo ahantu ngo bita Rucuro uwundi aba i Bugande data nawe yigeze kugenda nyine ajya i Bugande kubera ngo mu byitso babahiga ngo bagiye kubica ariko ageze i Bugande we aravuga ati nasize papa reka nsubire ku babyeyi nyine umubyeyi ntabwo we niwe wari mukuru papa mu bana bavukanaga mushiki wasigara i Bugande uwundi yabaga muri Congo hanyuma aravuga ati nta kabuza twebwe n'ubundi baduhigaga mu byitso ntabwo bari budusiga ubwo twaragiye tujya ku kiliziya cyahantu bitaga ikarambi ubwo ababa bazi tuzanavuga kugira ngo n'abatuzi bajye babyumva ko turiho tutazimye icyaduha ahubwo bakaba bahari bajye badatwumva barahari mbabarira shayo take your time uvuga urire uruhuke turi hano ku bwawe komera ubwo twaragiye tugeze ku kiliziya ubwo data aradushoreye ariko ubwo ntabwo twarabo bantu ko twavukaga umunani batatu bari i Kigali ubwo twe twari batanu turagiye tumaze kugenda na basogokuru umuryango wose turagiye ubwo niko abaturage badushungereye batureba bari habaga agasuzuguro mw'abantu umwe niko batureba turagiye ubwo n'abandi bose nyine ntabwo wari uwo musozi ntabwo wari umuryango wacu gusa n'abandi twahahuriye turi abantu benshi abana abagore abagabo padiri yakinze inzugi za kiliziya ababyeyi bose baje bashoreye abana ari abantu benshi akinga inzugi za kiliziya ngo mugende ntabwo nshaka kumupfira muri kiliziya mugende akabyo kashobotse ubwo icyakozwe ni iki byari byamaze gukara bari batangiye kugenda batema inka batwara inka batangiye gusahura batangiye gusenya batangiye kuvuza induru imisozi yose yari yakangaranye ibi bintu tuvuga bajya batwihangana ni ibintu tuvuga bituri ku mutima tutazibagirwa tuzanapfana tuzarinda dupfa tubifite kandi twe tubyumva nk'ibibaye uyu munsi cyangwa ejo hanyuma padiri amaze kwirukana abaturage bakwiriye imishwaro ubwo twafashe inzira turagenda tumaze kugenda data aratubwira ati rero nimuze hari inshuti yanjye reka tugende turebe ko yaduhisha twaragiye tugezeyo uwo wa mbere aratwakiriye buri uko abigenza turicara abwira umugore ati gaburira abana baratugaburiye ariko data aramubwira ati rero ikintu ndashaka kugerageza ukanishira abana ijambo yamusubije yaramubwiye ati rero uri inshuti yanjye urabizi ariko ntabwo nashobora guhisha aba bantu ati ikindi waje ku manywa abantu bakureba ntabwo byakunda ati rero mu kanya baza bakagukura aha bakakwica bakakwicana n'abana bawe ahubwo reka bwire nimurangiza mugende iyo ni inshuti ya mbere dufata inzira turagenda ubwo ni nijoro ubundi twitwikiraga ijoro hanyuma tugafata inzira tukagenda duca mu bintu by'amasaka ibintu mbese ntabwo wacaga inzira nyabagendwa wacaga ku mpande ubwo aho ni ahambere turagiye ahambere umusaza wundi umwe atuhisha iminsi ibiri umunsi wa kabiri baza kutuvumburamo bazaga bafite imihoro bafite impiri bavuza induru
ubwo bagiye kutwi bagiye kwica papa uwo mugabo arabinginga arabasaba ati mumbabarire uyu muntu ni inshuti yanjye mwimutsinda aha ni mumbabarire ndamwirukana agende bwaragorobye aradusezerera nawe ubwo twari tukiri kugenda turi kumwe na mama na papa natwe twese uko tuvukana ngira ngo wenda byari bibaye wenda nk'icyumweru ntabwo ngenda nibuka iminsi ubwo data ikintu yakoze yagiye ku yindi nshuti ye imwe tugezeyo iyo nshuti iramubwira atari kurasetsa cyane ati ahubwo ubu uracyakora iki uracyariho ati aba bana bawe ntabwo nahisha ati ahubwo na za nka zawe nazitwaye ubu ninjye uzifite ubwo data yararebye abona ibintu byakomeye ubwo bari barimo bagenda ubwo ikintu ababyeyi bari bakuze bakoraga bagendaga bumva amakuru niyo yabonaga nk'umuntu nk'uko hari igihe yamubwiraga ati basi mbwira uko byifashe mbwira uko bimeze mbese akamutekerereza noneho akamenya n'uko situasiyo imeze aho mu baturage uko twe twabaga tuba mu bihuru utwenda twabaga twarajyanye byabaga byarangiye aho mwageraga mukagira imana bakabaha ibyo kurya mwabaga mushima imana ni amasaka twabaga tubamo ni intoki n'ibintu nk'ibyo iyo wagiriraga imana ukabona n'uguha icyo kurya wabaga ari ugushima imana ubwo data yaratwegeranyije yegeranya na mama aramubwira ati aho kugira ngo dupfire rimwe ati fata aba bana babiri hanyuma ugende amurangira umugabo agomba kujya kwihishaho ariko we amwohereza ari nijoro amaze kumwohereza ari nijoro mama aragenda koko agera aho hantu noneho ageze aho hantu ho urumva bari bamuhishe ariko yabimubwiye twe twumva nk'abana twe twasigaranye na papa twe batatu nibo bari basigaranye na papa papa nawe turagendana iminsi ari ukwiruka ari hasi hejuru bigeze aho aratubwira nawe ati aho kugira ngo na bazabanyicane kuko urabona ko barimo barahiga abagabo ati kandi ngiye murazi ko ndi umwarimu baranzi bazahita batwicana ibyiza ni mugende ati byiza nimugende nimugira imana nitugira imana tuzongera tubonane ibaze umuntu w'umubyeyi gusezera imana ntahabwe kurusha aba bantu barangiza bakavuga ngo tuzaceceka shayo komera ma komera ngo akutuzi data yaradusezeye yamaze kudusezera mu by'ukuri mukuru wanjye twari kumwe yari afite imyaka 15 ubwo niwe wari ubaye umubyeyi data mu kugenda natwe ubwo twafashe inzira ntabwo tuzi iyo tujya ntituzi iyo tuva turatangiye mbese turasitaragorinze tubonye bimaze kuducanga niko bavumbura niko batuvumbura wagira gutya wajya mu masaka ugakubitana n'abandi bihishe mukabazanya muti muracyariho nuko mukumva baravuze bati bahakana ko bahapfuye mukaba murongeye muragenda noneho twumvise bituyobeye nk'abana twabanje kujya kwa marene uwo mukuru wanjye ubwo yigira inama ati tugende tujye kwa marene araduhisha abantu bari barabaye ibisimba tugeze kwa marene we yatwirukanye nta nubwo yadutumye dukandagira mu rugo rwe ntiyatumye dukandagira mu rugo rwe yaravuze ati hoshoshoshi mumvira aha mugende kandi cyagusetsa uwo marene nyuma ya jenoside twarebanaga amaso ku yandi hanyuma rero ubwo turangije nk'abana nk'aho twanatekereje ntitwatekereza kabiri dufata inzira hahandi mama twumvise papa yamwohereje bari baramuhishe rwose hari hanamaze iminsi turagenda isoko ryaho ku buhanda ryari ryaremye uwo marene yaratubwiye ati numvise ngo nyoko ariho kuko mama ngo yari inshuti yamutumye hamubwira nawe ko ahari aratwibutsa ati nyoko ari kwa Yohani
nimugende mujye mu musange twaragiye natwe mbese ntabwo twatumye bunira twaragiye soko ryarimye turagenda twinjira aho hantu kandi bari batuye aho mu gasantre twinjirayo tumaze kwinjirayo ubwo icyabaye n'iki rero uwo musaza umugore we yamutumyeho ati ngwino ndebere araza hageze asanga turahari twinjiye abantu batureba ni mugoroba interahamwe zari zimaze kuhagera ziti muzane abana bo kwa mwarimu kananura twabonye binjira hangaha icyabaye niki yasabye imbabazi atanga n'amafaranga icyo gihe interahamwe zireka kutwiciraho ariko ubwo mama twamuturumbuyaho mu by'ukuri twishinja ko ari twe twatumye hanyuma twahise tuva aho ngaho tugenda tujyanye na mama urumva nawe kuhihisha byari birangiye turangije turagenda mama ikintu yatubwiye ubwo urumva n'abana twese twari tumaze guhura ikintu yatubwiye yaratubwiye ati ntabwo njyewe ndi busubire kwihisha ibi bintu ndabirambiwe baze batwice hari ahandi hantu hari ahantu abakecuru kuko icyo gihe byari bigezemo hagati bigeze nko mu kwa gatanu nko mu kwa gatandatu ndibaza kwa gatanu kurangira ahari gutyo mbese abagabo bari barabishe baratoratuye bameze nk'abamaze kunanirwa rwose basigaye babeshya baranabeshyaga ariko ngo abagore ngo abana b'abakobwa n'abagore ngo ntabwo bazajya babica baragiye bafata akantu k'akazu kari ahantu aho mu gasantre bajyamo abakecuru nyine bagiye bahura bafite abana tujyamo tumaze kujyamo baravuga bati ntabwo tuzongera kwiruka twarirutse birahagije twebwe duhamya ahangaha bazahatwicire nibuka ko umunsi mama apfa isoko ryari ryaremye iryo ryo ku muhanda nyine nanone hanyuma abo muri komine iryo soko rigabana komine Masango na komine Murama hanyuma abo muri komine Masango sinzi ko bari baraturetse kuko twari duhamaze nk'ibyumweru nka bibiri noneho sinzi ko bari batwibikiye ntabwo nzi mu by'ukuri icyo batekerezaga n'icyo bari bagambiriye twebwe twari twicaye tugiye kumva umuntu aje yirukanka ahonza ko kujya hari harimo abakecuru bagera nko kuri bari nk'abantu bagera nko kuri 30 najya byo byose twari duteraniye aho ngaho bamwe turara mu masaka abandi ababyeyi bakarara muri ako kazu arangije twumva umuntu araje aravuze ati inama imaze gukorwa hariya abapolisi bo muri komine Murama bavuze ko ngo hari abantu bihishe mu nzu aho nyine ngo baje kubatwara bari bamaze kuvana abandi babaga kwa Majyambere hari abari barihishe kwa Majyambere mu mazu ya Majyambere Silasi barangije nabo barabazana isoko bararirimuza barangije babashyira muri iryo soko n'ababyeyi bacu barabamanura njye mbabwira uyu hagaze niboneye mama bamukubita imiri barabajyana barabicaje babatondesheje umurongo bamaze kubatondesha umurongo bakubise umwe umuntu umwe yahagaze ku ruhande rwa mbere undi ahagarara ku rundi ruhande barakubita umwe araruha bakagenda basimburana kugeza igihe abo bantu bose babarangije bari abantu bagera nko mu ijana na bari benshi bihagije barishe umunsi wose urabirana bahereye nka saa sita hari cyangwa saa sinzi bageza ku mugoroba abantu barangije hari icyobo cyari kiraho barabakurura bose babashyiramo ubwo abana ubwo sinavuze ukuntu ngewe navuye aho ngaho uwo muntu aje kubivuga ababyeyi bahise bavuga bati nimuzane bibiliya dusome bati dusenge twiragize imana batwice twasinze noneho musaza wanjye gasaza kandi karahangira hagati rero wari uzi n'ibindi ati ntabwo dupfa twebwe ngwino twiruke twarirutse turagenda twihisha aho hirya ariko hafi y'iyo nzu havamo n'undi mukobwa umwe yari na mukuru noneho
turagenda twihishaho mukuza baraje uko babasohoye bari bazi ko nyine nta bandi bagiye ku ruhande hari n'abandi bana nkaba twaharukotse turi nk'abana wenda bagera nko mw'icumi cumi na ariko babana nta muntu mukuru usibye uwo mukobwa mukuru abandi bose bari abana barangije nyine twari turi aho tureba twihishaho hafi ariko tureba aho bari kubakubitira barabakubita intiri abo batema abo imiborogo nk'abantu barangije babashyira muri urwo rwobo rwari ruri aho ku buhanga urwo rwobo barucukuye iyo ndege ya perezida iguye ko inzobo zari zuzuye ahantu hose izo mpiri ibitenge bambaraga bya iniforume babyambaye babihawe uwo munsi koko ko aba bantu birengagiza bakirengagiza ibintu bazi iyo myenda ya uniform imihoro bari bafite izo mpiri bari barakwikiye ko babihagurukanye uwo munsi babihagurukanye ari uko atari ibintu byari byaracuzwe barangije bamaze kubita ubwo ikintu twakoze ni iki twahise tuvuga tuti tugomba gukura ubu ngubu ariko muri iyo minsi mbere y'uko mama apfa hari umuntu wari waraje aduha inkuru y'uko papa bamwiciye hafi y'ahantu yigishaga ku mashuri ngo bamuvumbuye ahantu mu gihuru hanyuma bagaterana bamara guterana ngo bakavuga bati mwarimu bamwitaga kazungu kuko yari inzobe cyane ati mwarimu kazungu yaturereye abana yarabigishije ati ntabwo twamwica ngo tumunogonore baramukubita barangije ngo baramutaba ubwo ni inkuru batubwiraga bamaze kumutaba bamukubise n'ibisebe bati tumureke azagenda apfa buhoro buhoro ngo bamusigaho ngaho bamaze kumusigaho nyine baragenda ubwo yarapfuye kuko niyo makuru twamenye mama we baramuhambye babanje kubashyingura babashyinguye muri urwo rwobo hanyuma mu kubashyingura babashyingura mu rwibutso rwa Nkomero niho twajyaga tujya kwibuka ubu ngubu twarabimuye umwaka ushize twabajyanye mu rwibutso rwa Nyanza ya Butare hanyuma ubwo aho twarahavuye ndimo ndagenda nca muri make nubwo namenya nanarondogoye hanyuma tuza kugenda tujya ahantu ku musazi ni umusaza w'umusazi ariko yari afite umuhungu wigishanyaga na papa uwo musaza w'umusazi yaruse abagabo benshi bari inshuti ya data twarahagiye tuhageze yari umusazi n'intera amwe menya zitaratekerezaga ko hari umuntu ushobora kwihisha iwe kuko yari umusazi usarangi nakiruka ariko twarahageze aravuga ati urwagwa nanyweye kwa kananura ntabwo nshobora kwirukana abana be twarahabaye tumaze kuhaba hanyuma inkotanyi niho zatubohoje niho zadukuye icyo gihe bararwanye inkotanyi zararwanye zigeze muri ako gace nyine twumva amasasu yahinduye mbese twumva imbunda hari ukuntu wazumvaga abantu bakavuga abo nyine abo babaga basohoka bari babizi bakavuga bati ayo masasu ntabwo ari ay'ingabo za Habyarimana ati izo ni inkotanyi noneho abana be b'uwo musaza ariko aho hari aho nsimbutse bigeze kuza kuhadukura nanone interahamwe zigeze kuza kuhadukura ntabwo tuzi umuntu wari wabivuze zimaze kuza kuhadukura ziratuzamura bagiye kutwica haca abasirikari ge sinibaza na n'ubu isaha byaranyobeye sinibaza ko uwo musirikari yari umusirikari wo kwa Habyarimana yasanze turi ahantu mu ishyamba barimo guca ibiti ngo batwice arangije bari abasirikari nka batatu batayo yabo yari ahagana haruguru ku musozi noneho arababaza ati aba bantu ko bari hano bimeze bite ati izi ni inyenzi inkotanyi ati ababyeyi babo twarabishe ati nta n'uwo kubara inkuru twasize n'aba bari basigaye niwe dushaka kwica uwo musirikare icyo gihe yaravuze ati aba bana nimubamenye kubica mumba duhe tujye kubica arangije
barangije abaturage bara urumva nyine baraturetse turazamuka turagenda tugeze kuri iyo batayo barangije batangira gusigana batangira gucikamo ibice batangira kuvuga bati aba bantu murabajyana haba bana bagomba gupfa batangira gushwana uwo musirikare tunambaho mbese twatabawe n'amasasu yavuze kuko nawe ibyo ari byo byose yari amaze kugera mu mazi abira ntabwo twari kuroko kuko mbibona ariko mu by'ukuri ni nk'Imana ica kanzu yabaye nk'aho Imana idukijije ba baturage bari bagiye kutwica uwo musirikare mukoreramo aratuzamukana tugeze kuri iyo batayo batangira gushwana kubw'amahirwe inkotanyi zokabyara ziba zitangiye gukubita amasasu baba bakwiriye imishwaro wa musirikare baratwongoreye ati munyerere mugende kintu twakoze niki twahise tugenda turagenda duca ahandaho ntabwo twaciye aho bari badukuye dusubira kuri uwo musaza hashize nk'iminsi nk'itatu yashize ubwo amasasu nyine twumva aravuze uko cyane abaturage bako gasozi batangira guhunga n'abana bo musaza barahunga bamaze guhunga twebwe turavuga tuti nta hantu twajya kuko ntabwo dushobora kurenga n'umutaru twasigaye aho muri iyo nzu tuhasigarana n'uwo musaza abana be bagiye turangije amasasu aravuze ubwo abaturage bose bagendaga igihiriri bari bamaze kugenda nta muturage usigaye mu ngo ubwo twari twikingiranye twumva amasasu yacecetse yarekeyeho maze kurekeraho muzehe aratubwira ati rero muteke turye turangije uwo mukuru wanjye aracana acanye ubwo n'umwotsi nyine wagaragaye tujye kubona tubona hari abasirikari baje ariko twabareba tukabona nibarebare tukabona ntabwo bameze nk'ukuntu twabonaga abo bandi bameze niwe bafite ukuntu abandi bambaraga ibintu by'ibigofero bimeze nk'ibikasike tukabona abandi ntabwo bameze batyo tukibaza n'inkotanyi si inkotanyi ariko ubwo turi kurebera mu madirishya ikintu twakoze wa muriro uwo mukuru wacu yamennyemo amazi ariko deja bari bamaze kubona uwo mwotsi bagiye kumva twumva barakomanze barahondagura twanga gukingura bati mukingure turanga baravuga bati nimukingura ni hahandi hahandi hano ikintu twakoze niki twarakinguye dufite ubwoba tumaze gukingura baratubaza bati ko muri aha ngaha murakora iki turababwira tuti turi aha ngaha kubera ko twanze gusiga muzehe niyo mpamvu nyine twivugisha ibintu nk'ibyo bati wapi bati oya muratubeshya kubera icyo mwe mutahunze noneho babanza nyine kugira ngo barebe nyine uko tubasubiza bigeze aho ariko tubona bameze nk'abafite impuhwe ntabwo bameze nk'ababandi ukuntu baryanaga bigeze aho baratubwira bati ni muhumure turi inkotanyi twaje kuba kugira ngo tubarengere ubuzima bwanyu tuba turokotse dutyo inkotanyi ziratujyanye situjyana abandi bari ba rero nituvuga bajye bihangana tubivuge bibarye mu matwi bibarye turiho nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi twarahagaze duhagarara kigabo ubwo ndatanga ubuhamya nk'abo tuvukana twigira inama turavuga tuti nitubimbwa tuzaba duhesheje agaciro izi ngegera mureke du